You already know my people out there. Your name call me, I got the bad boy shot, a cooler believer, champion, most a conqueror for read, the teacher, the preacher, conductor, vibrator. Mr. Dreams, it's a baddest top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. I live the life I love, and I love the life I live. Aisha, nenda rugwa magai. Kuramo paso de turebe wa mwana rugwa magai, uri honi mi team. Yaks. Bersel. Oya katurebe. Nukuri. Bersel. Uzi kwa nende? Bersel kandia tukwe karisingu. You say Bersel. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Aisha kuba iki washakaga ko asuhuza abantu akunda? Ari kongera makantu ngo ka boss wanje ngo ka boss wanje kandi niki niki vuga ngo umusuje boyfriend wanje. Okay cyangwa fiance kansemisha umutima wawe. Nsuhuje boyfriend wanje ngashisha. Ariwe bargav boss wanje za boss. Akantu ka boss kagarukamo gute? I was a boss. Mande zani ya phone.
Okay, more mumre kwa charging. Ok, je suis un ma fille, je suis un Clémence, maman Ava, je suis Patrick Strong Voice. Patrick Strong Voice. Oh, yeah? Patrick Strong Voice. La musique. Wap. Je suis un Patrick Strong Voice. Banza mukamanga gacyo. Yi. Nose ubu ngubu wasanze yago ameza ati. Ni bogari. Eh? Ni bogari. Azambe yaguzamba. Yaguzamuye. Babari yandaruka uzamwe. Azamwiki. Darashyushye. Rero ninda rashyushye cyose shyuwa. Uzaguye kano kano niko agoshye. Cyakicereza nazi. Je suis un homme.
Ubuse we ntaga ajya yihabwa. Uyu nguyu. Yerimo kuvuga. Mikro. Mikro ntago nyikunda. Ni segunda mikro rwose mukaba mikro n'ese nyikunda. Eh, nje ngundi ndabyo. Cheka nje numi ndabyo. Eh. Urasabye ubwo ni kuvuga. Nje ukunda mikro nje ukunda ndabyo. Bazaguhere he. Hari ho hose. Eh, ngo nubu yasoka ari akagaca kakamba. Oya kugaca. Oya bazaziguhe tutareye. Ngaho rero. Turi kumwe rero n'umugore wa Nyakso, tukaba turi kumwe n'umugore wa Zaba Mist Call. Ariko urumva ko bose bamara bita ba boss, ubwo baraza kutubwira uburyo biza guhura. Ariko hari akantu Aisha yavuze kuri ni Priya. Kari hagati ye na Zaba. Turaza kugatindaho cyane. Icyo cyangwa tukagarukeho. Turaza kugatindaho cyane. Ari nayo mpamvu uyu munsi nateguye topic ivuga gutya. Iyo topic tugiye kuyirambura ariko buri muntu aza gutanga uko abyumva. Ese uyu munsi birashoboka ko umuntu ashobora gukundana n'umuntu bakorana? Ese birashoboka cyangwa bashobora gufurana cyangwa bashaka gupingana mu akavuga umuntu dukorana se ibintu ntago bishoboka oya. Ntago nakundana n'umuntu dukorana. Ku buryo ushobora gusanga umuntu abana n'undi muri kampani ariko banakundana. Ese ibyo bintu birashoboka cyangwa ntabwo bishoboka? Reka mere kuri Aisha. Birashoboka nyine kubera njya mbibona biba. Bose si byashoboze. Bakubajije birashoboka cyane ntabwo kubajije nimba barabibonye. Cye nyine. Oje nyine none se ubwo nayo iramvuga ngo ntabwo bishoboka mbibona. Birashoboka. Abo bantu bakundana bahuriye muri kampani bafatwa gute cyangwa bafatana gute bo hagati yabo? Urabona kera nk'iyo twabaga twiga hari abantu muri mu bigo by'amashuri muri secondaire bangaga gukundana n'abakobwa nyine bigana akaba yajya gutereta muri indi shuri akaba atakundana n'umukobwa yigana nawe kandi muri iryo shuri yigamo harimo n'abakobwa beza banamukunda ariko akaba atatereta muri iryo shuri. Urabyumva akaba yajya gutereta muri indi shuri kubera ko avuga ati uno muntu twigana oya byajya bigaragara ukuntu ntago nakwigana we ntiyakwiga ibintu nk'ibyo nyine ndagira ngo tubwire abo bantu babafatana gute. Okay, kuri njye ukuntu mbyumva njye byangora gukundana n'umuntu mukorana. Yego, kubera yuko urumva iyo muri gukora igikorwa runaka cyangwa nko mu ishuri cyangwa kuri gukina filime urabona iyo tugiye gukina biratunanira bikatujabuka ugasanga bari kugusubirishamo nyine noneho iyo hajemo n'akantu k'urukundo nyine araza kutubwira buriya abyishe nyine ukuntu nyine yitwara abyishe ukuntu yitwara kubera iyo ndi kubyica barankosora bansubirishamo wenda nk'inshuro nyinshi cyane wenda bikaba ngombwa ko numva nyine uri kunkosora nta kintu nyine mu mutima wanjye mvuga namusebeje n'iki ariko iyo mukundana ushobora gukora nk'agakosa wenda nko kuri seti ugasanga nyine ararakurakariye ukajya gukina ufite mudu imbi uvuga ati mukunzi wanjye rero hari akantu abonye wenda nko muri telefone yanjye umuntu aramamagaye bigira intambara kandi twe tugiye kuri seti kandi tuje gukina filime igomba kumera neza usanga rero ukinnye bitameze neza ufite mu mutima wawe uvuga ati mukunzi wanjye rero nubwo ndi gukina ariko namubabaje cyangwa yababaje nyine ngiye byangora we byakugora. Reka tujye kuri Linda nawe twumve opinion ye gukundana n'umuntu mukorana ese bibaho birashoboka akuyagora iki kibazo uri kukibaza Linda se reka twumve yego gukundana n'umuntu mukorana birashoboka kandi ntagire icyo byica bitewe na conditions cyangwa se terms muba mwarashyizeho. Ikintu nemera cyo nuko njyewe nzi ko ubwo iyo ukorana n'umuntu mukundana mukorana business yari yose apari ya firme niyo mwamukunda ikindi kintu icyo ari cyo cyose mukundana njyewe numva ahubwo ari byo byaba byiza kubera ko mukora icyo kintu nyine mugikunze. So on my side numva nta kibazo kuko nimba ari akazi ni akazi nimba mu rugero rwa firme njyewe nimba nkundana n'umuntu dukinana nimba nkoze na imbere ko tujya no gukundana tugomba no kubanza tukicara avuga ati nta bintu bya romance mu kazi no nimba nkosheje mpana nk'uko wampana tudakundana. Yego, icyo ni cyo kintu cya mbere muba mugomba kubaha. Ikindi mugomba kubaha ako kazi kuko akazi niko kababeshejeho.
sibyo tuzi ko umuntu akora ikintu kimubuye akazi nyine ari akafasha umuntu muzima we gaburi munsi so nyine agomba kugutreatinga the way a treating umukozi romance kaza nyuma y'akazi ego ubwo ntashobora kubirakariramo cyangwa ukabirakariramo kubera ko hari haramaranga mutima umufiteho nawe haramaranga mutima agufiteho noneho wakora ikintu nabi akagusubirishamo rimwe ukonje ukagikora nabi akagusubirishamo kabiri gatatu kane ukumva none ukuvuga ati gusa uyu muntu ukagira nawe wumva urambiwe ukaba waba aggressive cyangwa wagaragaza umujinya cyangwa uburakari ugasanga noneho kubera ya maranga mutima we wifitemo kuko nubwo yagufata nk'umukozi ntibikuro ko muri wowe bizi ko mukundana ntibikuro ko nawe bizi ko mukundana icyo gihe bizagenda bite yego icyo gihe nkinka ntago njye mbishyigikira ko niba nkundana n'umuntu dukinana abagomba tuba twaje mu kazi ntago tuba twagiye gukina hariya noneho rero tugarutse ku byo dukora ariyo sinema turimo yagomba ngiye kwambara undi muntu utari njyewe uwo muntu mba ngiye kwambara n'undi muntu utari Linda njyewe Linda njyewe uwo muntu mba ngiye kwambara niba tuvugenda ngiye gukina ndi umukobwa ugira amahane ngomba kwambara nyine iyo shusho ry'umukobwa ugira amahane nawe arabizi neza ko ntago ari ibintu nsanzwe nkora niba ngiye gukina ndindaya niba ngiye gukina iki ni isura y'undi muntu ngiye kwambara naza akambwira ngo Linda this and this wabikoze nabi genda usubiremo nzagenda nsubiremo kandi zuba nta kibazo kimwe nuko nawe kuvuga ngo wenda ngo nawe ni nka boss wari nko kugurisha cyangwa se murimo gukinana ntabwo byambuza kumubwira hariya rero wabikoze gutya ngiye numvaga byagenda gutya nibwo tubikora neza kuko ikintu muri sinema ngiyewe nzi nuko kugira ngo umwe actrice mwiza cyangwa umwateri mwiza nuko ukora ikintu kikurimo kandi ukagikora nko mu buzima busanzwe nibwo ugikora neza kikanagariragarira abo uri kukereka kikagaragarira neza so ngiye nzi neza yuko nimba ari business ni business nimba ari umwanya wo gukunda ni umwanya wo gukundana igihe ni igihe cyacu Aisha ubona abyitwaramo gute Linda Linda ntago ndagirwa amahirwe yo guhura nawe kuri seti ntago nzi rero ukuntu aba ameze kuri kireka munsi twahuriyemo nyine nibwo navuga nti namubonye gutya imbere y'umukunzi ukuntu yitwaye ariko muri videwo nyine babona ari sawa nta kibazo kubibamo rero kuba mu bintu ariko none uhuriyemo n'umukunzi we ni ibintu bimeze gute hari aho wavuze ngo ntekereza ko ahubwo biba ari byiza kuba wahura n'umukunzi we mu kazi kubera ko bizagenda neza kuko niba ari cyo kintu kibatunze mwese muzabyumvikana muvuge muti niba tugiye mu kazi aka ni akazi karadutunze katubeshejeho kuba wowe ubirimo uyu munsi ubyitwara mute bimeze bite ku bantu wenda batarabigiramo ariko bishoboka ko bazabigeramo agasanga ni umukobwa aguye muri kampani umugabo akoramo cyangwa umusore bakundana akoramo cyangwa ugasanga ni umusore abonye akazi muri kampani umukobwa bakundana akoramo wenda abantu batarahura n'iyo experience wo kabuyirimo bimeze bite nk'uko yarabikubwiye nyine nimba ari akazi n'akazi umuntu umwe yaravuze ngo aho kugira ngo ukine n'akazi uzakine n'umushahara so ntago twakina n'ako kazi kacu rero kuko impamvu njye mvuga ko ari byiza cyane monde turimo ya sinema trust me biragoye kuba wakundana n'umuntu utari muri iyo monde ntagakumva pe ntagakumva kuko atari ushaka kukumva ahubwo kumva bitewe na ya marangamutima ye ashobora nimba nabyita gufuha sinzi ariko nyine ntago kumva be na gato nyine nimba abonye urugero ngewe na yago tujye gukina filme love story akabona wenda urugero nko kuri nko kuri Afrimax hari filme yigende twakinnye bigaragara zabari kunterura turi nyine ubona ko turi mu rukundo so hari umuntu rero utabasha kwihanganira nk'ibyo bintu bikangwa ko kubwira ati bino bintu bireke kandi muri make yagusanzwe bikora bifite aho bikugejeje ubikora kuko bikwinjiriza muri iki gihe nta muntu ugikora ikintu kitamwinjiriza so impamvu njye nsapotinga kuba byaba ari byiza ko ujya mu kintu uri kumwe n'umukunzi wawe icya mbere cyo n'urukundo rwanyu sinzi uko nabivuga nyine birimo understanding ko nyine ni ibintu muba murimo kandi ikindi ni ibintu na proje mushyizeho umutima uko muri babiri muyikora neza pe muyikora neza kuko nyine baba muri monde imwe ego kuba noneho uhuriye n'umukunzi we mu kazi ariko mukaba obligé yo kugira content mu producing ariko ishobora no kuzabaho mu buzima bwanyu buzaza
ariko mwe mukaba mwayi producing mukayerekana mbere ntaga ari ibintu byakuvunye nka nkiri ya project mwakoze y'ubukwe bwawe na Zaba ni project mwatekereje gute ese ntago ubutekereza ko ishobora kukwicara reputation ugasanga ejo bibigenze neza kuberako hari umuntu utekereza ko we na Zaba miss ko mwakoze ubukwe bwa nyabwo ibyo ngibyo ndabikira ko yego a comments n'inyagenzi bona uzagumirwa ariko sinyeka ko abagumye bose ariko bigeze iri akanzu cyangwa se bakoze birori nka biriya ikintu ngenzi neza nuko iriya ni message twatangaga iriya ni filme ababizi neza bazikari filme kuko na nyuma ya abanshi bakunze gutera kuri commentary ku ikanzu ngo mukobwa mwiza ngo ntabwo yakwambara ikanzu meza gutyo yego no nyine ni nari amafoto twayasohoye mbere kwenda kugira ngo nyine nyine twarasohoye tuyasora mbere yuko filime iza ariko umuntu utekereza neza rezona neza aribonaga katari ubukwe bwabaye kandi ndaye nambaye ni meta sindi mbarayibonye ari nambaye metira ngo ya fiancé kandi ntabwo abantu bakoze uko bambaye meta imwe na Zaba meta yari yambaye ntabwo rero nkeka ko hari abayifashe nk'aho ari ubukwe bwa nyabyo Aisha kuri wowe rero ugize gutyo ukisanga mu rukundo n'umuntu mukorana wabigenze ute wabyitwara mute urugero nka nyakisaka gukunda kugwe tari kurabizi buryo narakwikundiye nawe ukaba wumva mu mutima wawe mukunze kandi mugakomeza mugakinana eh sha nge nago barumva nyine ntabyemera bibaye sha byajya binje na pe cyane kuri site byajya binje na nkakina nyine natekanye niba rugo uri guseka iki mara Nina ajyaza manga kanu kurukundo ni iki? Niba bakubwiye ngo enda akambira ati mutuke. Sinamutuka. Ibura mutuka cyane aho ubukana mukubita. Nago nabishobora yaguye. Niba arakazi nakazi bro. Nyine ndabizi ko arakazi. Mbabizi ko arakazi. Ariko byangura najya mba ndi gene ntari kwisanzura ngo mvugisha abandi. Ari kuvuga ngo aramutse akundana na yago. Bakina na filime. Ejo akabona script yahindutse bavuze ko Linda agomba gukina akundana na Yago ntabwo ibyo nabyihanganye ntabwo nabyihanganye nuko niyo mpamvu rero ego ibyo byo nyine nta bwo sha sinzi ko nabikora bikubwiye ntabwo nabyihanganye none se ko mvuga cyane nkabona ndi nkundana na Zaba nkabona yakinishije mo Linda nagomba gukina muri uwo mwanya subwo yambwiye nabo nagiye he akabuze Uraseka yako. Ko numva ufuha cyane. Mhm. Ukabansabye kuzaguha micro ubwo umukunzi wanjye we ntibyamubabaza. Umukunzi wawe? Oya muri urugo rwego wowe. Wowe ufite umukunzi wawe ntaturamuzi. Mhm. Ntago rero uburyo samama mikoro. Yako. None wikinira na yana. Oya. Ntago nafuha ariko kuri yago. Koze nyine Zabanje umukunzi we ntagasafuha ko ni ngombwa ngabimenye yago uri muhonga ako Aisha ijambo ry'Imana itubwira ngo iki iki tifuriza no kare tifuriza ne yago ubwo buri yago ravuze ngo ntagazamo oya byo ntabwo ntabwo ibyo ntabwo ari byo mvuze ariko nari nkubaje ako kana ndabizi nyine ndatekereza ko nanjye ndi mu ruhande rw'umukopine wawe byambabaza ako nago nabimenye yabimenye gute se ubugara kubwiye ngo zamwe micro ariko niyo mpamvu yavuze ngo simbe mpari I understand shiti yanjye zubwenge nibanga rikomeye cyane yago ubika iryo banga ahubwo nanga azakating mu kiganiro wowe nago oye eh none se mukunzi ntazabyumva kujya oye mukunzi yago nagafuka kuko afuwa yaza yaba yaraturitse Kubera yuko? Kubera iki? Kubera yuko? Ndakwiye gufuha. Impamvu adakwiye gufuha. Ni ukubera yuko azi ikintu ukora akazi kawe. Nose akazi kanjye ni ukujabya. Ntabwo ari ukujabya. Ariko turaganira nka terasitori. Nyine nk'ubu nk'ibi bintu bivuze aba ari blague. Ariko ashobora kuza kugira ngo kuri njyewe ari njye. Ariko navuga nti yago uriya mukobwa wagusabye. Akabaho afuhiye njyewe niko njye meze tu naba mvuga nirinda ibintu yavugiye mu kiganiro yago ningufata deja numva biri bube koko rero nyine umukobwa ukunze wawe arihangana kubera yuko uri umunyamakuru noneho n'ahantu abari n'ukuntu witonda yago ritonda nukuri okay nago njabya se nago ujabya abantu aba itanga
naguza abantu yego uri itonda mana we umva imari zagwe ariko umuhungu witonda bazago umva sinza nyo bwa ngo imari zagwe abakunzi benshi akora bae arabaye ahubwo imari zagwe umukunzi ufashe umukunzi ugukunda yego uri itonda sinzi ukuntu yabivuga kubera yuko si tuzira igihe kinini tuzira igihe kinini online sibyo tutaranabonana twahuriye convention kandi wiruka uri mu kazi kawe ariko ureba ikintu twa tuziranye twese tuba mu wenda mu duce mwitangaza makuru tutaranahura ndu umukobwa uri umusore nyine mane shuri tonda mane nyine mane yaba nakize ngo urarwaye rero niyo mpamvaga bakugaje korokera bakatarwaye Munini. Afite umutima munini nyine umutima munini mvuze uri umuntu mane bijya bikora rero biragusobanura umuntu yago nose sha reka yago his kind sha yago uri byose mane nuko uri byose nange mbona ukuntu abantu gira inama abantu fashion mwiza tu ya ramunyamakuru imize nyine zagwe imigisha myinshi cyangwa ndarwaye oya kuburwaye byo ntitubigarukeho ushaka kuburwaye uratwabaza twabaza umukopine wawe twamubaza warwaye bwararwaye nyine urwaye urarwaye ushaka oya gurarwaye pe maze nziranye na Aisha nakubwiye yego turaziranye ku ava akora kuri TV te I don't know. Igihugu cyaba gihombye bwayibaze nuko igihugu gihombye se yaguri muzima uratandukanye cyane yaguri muzima uratandukanye uratandukanye mu mubiri en general muzaze murebe ayo zagenda papi nawe arabyemeye oya rinda uri kuvuga ngo muzaze rinda nagarimo vuga ngo ayo uzaze Oya ahubwo umukopine wanje azababwira. Iyi gushaka nuko azatubwira. Ariko yabagendesha. Yesu ndi burarabizi, arabizi kuno, arabizi ko bitonda. Arabizi cyangwa arabyo. Buriya ntiyaje habura abantu bamubwira ati uri amutipe ni ikirara. Umutipe muzima. Kugyanga ufite umutipe muzima cyangwa ufite umutipe w'ikirara. Usanyeka ko? Uzi umuntu kuvuga gusa. Nyeka ko abantu ntago bavuga umuntu kimwe. Eh, kuko bino byacu turimo turi exposed cyane ku buryo byakugora kuvuga ngo uyu muntu numuntu muzima eh numuntu muzima ntabwo ari kirara ntabwo ari ndaya ntabwo ajya mu byabwenge byagora nyine kubyumvisha umuntu kobera ko turi exposed twanikirwa n'abantu benshi tugerwaho n'abantu benshi tuvugishwa n'abantu benshi urabyumva none iyo cyongiye nkangiwe ndawo umusore udafite umugore gari yemye abakoga bizaba bakwandikiye ibyo sibigwiye no kandi ndabizi yego umusore mwiza agomba kumwandikira hi ura sutereta yago vyishwe suteretwa kandi none yago aba yabasubije yamubwiye yabasubije yago bite ni byiza umeze gute ukavuga ati muhungu buriya bimeze neza kugenda bize kongera mu kitondo bonjour yago meze gute meze neza wowe simeze utabasha muhungu buri kugenda bize gakeka kagigira nuko amugigira kagikora buri Najenga mwandikira kuri TV 10. Tutagira urukundo. None wabavuga ni. Aisha gira urukundo mana. Mana Aisha gira urukundo. Yakugigiye. Basiza. Aisha gere nzi ko ari umurundi kazi twamenyanye nzi ko ari umurundi kazi.
Aho numwe ngo hace nk'imyaka nk'ita tutuziranye. Yi, turaziranye cyane kandi none ikindi none. Sibyo. Diba umuntu mamuziranye iyo myaka 3 yose ngiye na yago. Ntacyo ndicyo. Ubwenda yago. Ntasibana nimero yanje ahura yifite. Statiwe rwose umunsi kumunsi ndayireba. Nkavuga se nk'uno mutipe. Ibaze imyaka 3 umuntu mutabonana. None ngende. Urabyibaza? Ni sabire gato. Atarana gusaba kumusura. Atarana gusaba kumusura. Ngende isabira girlfriend wa yago. Amfashe uko igihe yahereye mu gigirana kinship ugira umutima wihangana mana yanjye ufite urukundo narabona imyaka 3 witeretera umutipe oya namwe n'ezwe nimba nimba hari ni akurishubura rwose tugiye tugufashe abantu tugukurikira bana mukurikira yago nabafana be ukoreye fandere ufite ikibazo rega wakitubwira nta kibazo ariko yago uzu mwana imyaka 3 kugigira wana njye birambabaje kuri pe ibaza ariko umwanya we yarataye Aisha arageza akavuga ati ariko Aisha uvugisha ukuri nkubeshye oya nago mbeshye ngiye kumubwira ise yago nari giye cyageze ukavuga ati uno mujama maybe the guy is not normal kuko ku Kigali kuba wamenyana n'umujama umwaka wa mbere umwaka wa kabiri mutaza ni buriya abaje mu kuntu dutete twadushaka kumenyana n'abakobwa bashya abakobwa bashya abashinzwe nyine n'abantu bashya none nibaze turamenyanye umwaka wa mbere umwaka wa kabiri turandikirana ega twaranandikiranaga yego akambwira ngo meze ute meze neza rimwe akanambura nyuma ngaza sangara nyirikiye se yago wabaye iki kutakinsubiza ese nimero yange warayisibye ngambwira ati nago nayisibye Nice. Ibaze imyaka 3 zayo n'umuntu meze gutyo. Uvugisha umatch njye nabitabare nambabaje pe. Oya reka ngire ngiye kuntu meze ntago nanu mba ntegereje ngo yagame message ivuga ngo wansuye. Banshaka nyine kumenyana nawe kubera yuko mwishimira sibyo? Rero imyaka 3. Nasi umugira ngo wansuye wari kuza. Nari kuza? Yi naze. Ariko yago ibiseka shora none se yago abakobwa bose bagusa yago ntanje mvuke usanga ndi ghost aba bose bagusa ndakubwira niko yego ico mwimarira oya nyine actually njewe nuko nta ni nabake ni umwe kwije ni bake nyine ngiye surwa na kuko ntabwo nagusura nagusaye reka ushaka kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu ku cyumweru nibwo niwe munsi nduhukaho kandi ku cyumweru mbyuka njya muri sport mva muri sport naniwe nkaza nkarya nkahita ndya amacyamo oya nani rwa buri zindi gahunda nkaje no mutuni dushuguri twanje tuma wenda nk'ibiceri eh numva ngo ni gece gishoboka gire nsubirwa harangu rugi wanje yago rero reka yakugigekera rwose reka nzagusure mu nabiganire rega muri nasangiye lunch byana mushimisha rega buriye igo ayi tereye ngo yari kunsabira uraye byo murandu umwana uri gusabira Yewe ndisabira pete. Afuze uko micro atazayiguhera hanga. Ruzamusure. Oya rata yago none se. Kuba duhuye gutya se hari icyo si duhuye se? Birabaye. It's okay. Ariko uwatekereje ko nari muzima. Uvugisha ukuri kuko kandi. Oya njya mbitekereza. Nawe njya mbitekereza ahubwo ikintu ntekereza. Bitamvuganisha mu basore bose nziranye nabo ikigali. Yago aratandukanye. Ashaka kuba nyinde afitemo undi muntu w'imbere nyine. Uko ugaragara fiziko ugaragara nyine nk'abasore nyine baba ndi nyine bantu muso warya abana niki kandi ko karabarya oya ntago oya agaragara nk'umuplayer is not a player yebwo wari ugiye kwimbira hano yakuririye ese kuki ngaragara nk'umuplayer nyine umuplayer bigaragarira he abasore okay nukubera uri social cyane kandi tuzi ko akenshi abahungu bari social yago uzi ukuntu meze nyine gutyo umuntu akubonye ahita kwishimira okay sinzi niba ari njye bibaho guza ariko uri umuntu nyine umuntu yakishimira kimubona ku kanya waba utambutse gutya mutanavuganye wenda uciye hano nanyo nciye hano rero biba bigoye kubona umeze gutyo turi rero ni ikibazo gikomeye Bisibyo nibyo nokuri kw'Imana nuratandukanye mane batandukanye cyane kopine wanje naza nzamubarangira azababwire yego sha uzaduhuze nawe ture ako uzaduhuze nawe ture icyo kibasumba cyatwaye umusore mwiza ariko ndamuzi this eh uramuzi njye nago muzi yago nawe nzi yago se kumumwereka nze kumukwereka ariko n'umukobwa nayo ntago yisondetse trust me icyo nzi nuko afite umukopine ariko ntago yisondetse ntago yisondetse nibyo ngo yako ukobwa mwiza rwose n'ukuri kw'Imana none bitewe n'ahantu abo wabara ugomba kuba warabamaze abakobwa yabimenyera hehe oya barasense ariko n'ukuri kw'Imana akuzakomeze ukwakoresha kuri kurundi rwego mwami Imana uzakomeze ariko nkomeze ikibazo kimwe nshuti yanjye
ntago wakundana n'umutipura broad na eh twakundana cyo nakibaza ntago amuca inyuma ntago namuca inyuma none se kankubaze uramutse ukundanye n'umuhungu bikaba ngombwa ko umara amezi atatu utamubona mutanavugana can you cheat on him tutanavugana tutavugana gute birashoboka wena communication yaravuye eh birashoboka ko ashobora kumara amezi atatu mutabonana mutanavugana naye tamundana n'undi ntumbwire nakubwira no kuvuga ngo ukundana n'umuntu uraho ngaho abaye adahari ntabwo byakunda ahari mu buryo bumwe cyangwa ubundi simbizi aba hanze birumvikana ko tugomba kuvugana communication ariko mubuze nka online iyo ukwezi se kwa bizamezi atatu ari menshi kwezi sheri kwezi tayari wowe gushaka undayisha ngo wow oya yego turacyakugarukaho ese muracyangaruka kandi nje nabaye topic gute kandi topic nayo babwiye ngiye twajya kugire ngo imana izaguhe ibyiza okay amen di merci ndabyakiriye merci beaucoup kandi ndabizi neza ko imana irimo irantegurira ibyiza ntabwo imana itegura ibintu bibi ku bantu bayo kandi sha utugire ne nama nazira nama za zo kuri statu ndazikunda man sha yago n'ukuri ku imana yago n'izitangura ibintu n'amanitsi zira nama za ndazikunda nyine ngundu nkuvuze bwa kuri ntago naza wana kukuvuga twagiye ukomeze ikiganiro niba mushaka pati tu yaba bantu muzayisabe hanyuma topic yacu yavuga ngo ushagura n'umuntu mu kazi mugakundana Linda yavuze ko bishoboka kandi Aisha aravuga ati birashoboka ariko nge sinabishobora n'abantu babiri batandukanye kandi nawe udukurikisha kuba uri ku ruhande rwa Aisha cyangwa uri ku ruhande rwa Linda n'abakobwa bakunda kugaragara cyane kuri Afrimax muri filime zitandukanye bakinamo iyo Linda kinamo itandukanye niyo Aisha kinamo ariko zose zitambuka kuri Afrimax TV mugende mukore subscribe kuri Afrimax TV yaba Afrimax English ndetse na Afrimax TV Kinyarwanda na Afrimax Comedy iriho irahari oya nyine niyo TV nyine mugende mukore subscribe hanyuma mukomeze gukurikirana byinshi bya Linda byinshi bya Aisha ndetse n'abagenzi babo Linda Priya madamu Priya madam mwibanga rikomeye cyane madam Zaba ese muri muzaduha sho byanya byo ryari ubukwe shayago ubukoko biramutse yabaye se umuntu wa mbere wabimenya cyakoze ariko bimeze neza so far bimeze neza nje se kutambajije yange yago kutambajije yange mfuna tayi kumbaza ngere rashashipa Aisha we bimeze bite Ego yo maze kwidekarara kare ko nta nta sha nawe yago none se none se ramukoza kandi tumufite akomana uyu mukobwa natuje yago tukira igusha tukira aho nyine nchaki umeze ute se ukunda umuhungu umeze ute yego jewe ntago mwiza mwiza gute fest wigikara w'inzobe yaba igikara yabinzobe fa kuba nyina ari mwiza wapane bira ngo bateruye utabyibishye byiza bya bidabimeze gutya nk'utwite ya afite nyine taye nziza yaba nanutse yaba byibushye mu nakibazo ari mugufi muremure oya oya mugufi oya ubwo bagufi ariko uvugisha kuri ubona ku play ya za banana na Linda imeze gute kandi utanga compliment yawe kabisa sha baraberanye cyane cyane aho kucyo nabwira zabo nibe cyakababaza Linda azabahombye umukobwa mwiza nyine okay aramuzi nanjye ndamuzi ariko ndinda nyine kumuhomba nyine ni azabatakaje ikintu kinini cyane Linda nta gacitinga agira urukundo urumva nyine azamukunde nyine kugeza igihe niba abana bazabane nibatandukana bizaturuke kuri Linda nibizaturuke kuri Zaba okay compliment ye uyumvise gute ya nyumvise neza nyine urakoze nyine nayo ndakwifuriza kandi uri kunshakira wowe uri kunshakira shashashe urayago nyine niyo nimero yawe kuri ikiganiro se oya oya kareka nimero ako baranyandikira kuri email yanjye Instagram yawe ni iyihe inkindi official bagenda bako ya flowing uyu yara flowing agakeko yara flowing uyu yago nyine kugenda utere ntambwe ujye imbere
nibwo ndusubiza abantu inyuma none se ahubwo kwa bantu bose mforowinga shaka gukora unfollow ka followinga umuntu nkunda wenyine nta wawe iraho ngiye kuri wowe nta wawo wowe yiki urukunda wenyine kugira ngo se bigende gute okay regabe kaka nawo gatwika yago nawo gatwika ngaibaze ibaze na na president Paul Kagame avuye muko ntari byakose sutwa igihugu ntari sukibye erega banza umva iyo amaranga mutima y'umuntu ari kuri uwo muntu ibyo byose hari impamvu abandi baba batazi sibyo kuba ngiyewe Irani Instagram yanjye rega. Nawe ufitiye niyo mpamvu nawe ufitiye. Ubu ngubu ushatse wakora ni foro kandi sinagutera ibi sinanakurakara. Oya ntabwo nakora ni foro ngewe. Urumva? Rero ngewe nk'ubu ngubu ejo bundi ni following umuntu umwe bizababaza abantu cyangwa ni nkora ni foro kwa. Je ntabwo bizababaza kwera ko ndi sum following. Rinda kandi rinda ubu ngubu nyine azababara. Sa gufollowinga? Sha se bira nibyo. Simbizi. Ntabwo ubizi. Nje numva rero okay basa za frenge muri babiri oya nje okay suggestion yawe ni nuko nje ta frowing umuntu umwe umuntu mwese arabizi kumukunda inshallah niwe muzabana sibyo nyine no senje kuba mu frowing ari mwese cyo kigaraza kumukunda oya nini namaraga mutima yawe nago nta nje namana kugira sugira nasugira n'abantu nta ruhare narumwe yaba yabigizemo yego namaraga mutima yange oya sha nkuko yago basi bayitonze nkuko nabaho ntamufollowing kandi ntibikuro ko ntamukunda eh kuko nagura ukuntu rwacu rupimirwa kuri social media nge ndama nakugira nyine nuzabikore basi 10 ngo basi 10 ndimo yago basi 10 reka dusoreza aha oye shareka twabitwa nti wabwira umukunzi wawe Hey, before you call it to nabwira umukunzi wanjye ngiye kuvuga nanjye hari ikintu nshaka kubabwira cause tumaze iminsi tubona abantu benshi batwandikira badusaba batubaza nyine se twajya twagaragara muri video gute za zanyu za nyakso za ba na fund so ku bantu baba bifuza gukina cyangwa se kugaragara muri mu video yabo abantu ko ari batatu bahamagara kuri nimero ngiye kubabwira then bakaza bakatu joining so nimero ni 078 2 8 4 7 ngogaza no kwishyira hasi usubiremo she ego 078 2 8 4 7 yakoze natwe ariko bazadufollowing Eh bazafana kuri Instagram yitwa inyindi official. Ushobora gusanga ngo muri comment ya hari umuntu uzankunda ari umusore. Yeah. Mwiza. Tazaza nurutwe unyandikira ngo ayisha nasanga uhengetse nk'ugutwi n'iki. Okay, nitwa inyindi official kuri Instagram yanjye wanyandikira ndasubiza. Kuri email abantu badakoresha Instagram nitwa email yanjye inyindi nasamutse umuntu aragututse umuntu aragututse ko inyindi nasamutse shabara njye mbona bitukishwa abantu nacyo dupfa ubundi ntuka utanzi kubera iki indi comment irazamuye inyindi Aisha gmail akadomo com kanyandikira uri mwiza tugakundana yes iki sufite za base nesira bihakaye kufite junyori Nukuri kuvuga nese Aisha yagureka mu mazi ngo twe tujya gusotsa mu mazi akabazo kamwe ubuze ko ushaka umuhungu mwiza sibyo uwo muhungu ni umuntu ari mwiza nta kintu afite uzamutunga oya sibyo no kuba nta kintu afite yego ngiye nako undi muntu itanye ibintu afite mukunda uhwari nyine mwiza yego no kuvuga ngo muramutse mukundanye sibyo muramutse mukundanye uwo muntu akagira accident akavamo nk'ijisho ntago namukunda oya nyine ariko urumva kuki bari wanze bakwandikira afite amatwi nyine azabaje ari muzima ndi kubona kari mu binyine wo nawe nshaka umusore mwiza kandi nabo baririza bitora nkabona rero hari nk'umuntu wanyandikiye ari mu rwose ubwo muntu yambwira iki okay kumenyana rata nabyo nta kibazo yago muramuzi uburyo asa indi kilometre azamuye yago muramuzi uburyo asa gusa hari icyo batumva inkinda yisha jeme akadomo com indi kilometre azamutse Ikintu soreza ahamba shimire cyane warugiye kugira icyo uvuga ku mukunzi we tugasoza. Gira amagambo umubwira. Amagambo umubwira.
magambo mbira nuko ndamwifuriza ibyiza byinshi pe ajara haha aronge ya nta kindi uramukunda ese yego ndamwanga oya sizakubajije ese kubajije yego kandi nakubajije ndamukunda yego twashimire cyane mubanye natwe kufata igitangira kugeza ari magigo yakoze kubana natwe wa mahitamo yawe na yawe ushobora gukundana n'umuntu muhuriye mu kazi cyangwa se ugakundana n'umuntu mudahuriye mu kazi it's a matter of time it's a matter of wish ndetse na desires za buri umwe hanyuma reka njyewe nshimire bano bakobwa ku kiganiro kiza tugiranye nshimire wari uri kuri kamera yitwa Umutuzo Janet ku mashusho meza cyane hanyuma mu following inkindi Aisha inkindi official inkindi official hanyuma ba following na Linda Pia Linda Pia kakandi iske na nazaba nakoze cyane ako uzagire sha iyo ni brand name ugiye samuze na fiance wawe urumva naza nyine twiganire nyine mubwire ikintu yagoye abantu muhite mu binshuti umwandikire kuri Instagram eh arasubiza yarasubiza yitwa urabimbwira eh kuba batambwa uterate n'umugore uraza kubimbwira eh kandi murakoze kubyemera iyo umugabo yemeye ikintu nyina bayebanje mwakoze cyane murakoze namwe yago